Ariko ubundi ubwo uribuka? Ndakubaza neza simbitinya, mugabo mwiza we wakunzwe, twaba tungana cyangwa unduseho, wowe umbyaye unsubize udategwa. Ndanakwibutsa bike byiza wakorewe rwose ukanabishima, none nkaba nshobejwe no kukureba, nyabusa wima n'uwaguhaye. Kuki koko? Ariko ubundi ubwo uribuka? Uribuka ukimubona, umuhamagara umubaza akazina, akakubwira uramwenyura, uti mwampa nimero yanyu, waramwubahaga we. Nuko utangira kumuhamagara ijoro n'amanywa, telefone itava ku gutwi, muvuga iki se? Urukundo mama. Reka nkwibutse kuko ndabizi njye mbona iteka utibuka rwose. Ibuka umunsi akwemerera kurushinga, ukiruhutsa ndetse ugashima n'Imana. Kunyarukirize ku munsi w'ubukwe bwanyu, mbega we. Umufata iwabo, umuhanurura abakwambika urundi, muhoberana urukundo we, wari rwiza iyo udashira. Imbere yanyu, imbere yayo n'imbere yabo murabirahirira ngo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Ariko se ko mutanye, ninde muri mwe ubu wapfuye? Cyangwa Yesu yaje njye sinabimenye. Ibuka ukwezi ngo kwa buki, muvuga byinshi mukora byinshi, museka neza muvuga neza, mukina cyane, umunsi wanyarukaga nk'amazi. Ariko ubundi ubwo uribuka? Mwarabyaye hungu na kobwa, ni koko murahirwa no muri byose, none ngo muratanye, nimumbwire se ikirushenye. Ariko iminsi mike iyo numva ishize umenyanye n'iyo nshoreke, irusa imyaka iyo ntabara umaranye n'uwo mumararungu. Ariko ubundi ubwo uribuka? Ibuka neza no muri cya gihe ubukene bwabaga bwakanuye, ntiyafataga n'utwo abonye, nta mushiha nta mahane, aguhishahisha ngo udasuzugurwa. Ibuka cya gihe warwaye, uzana udusosi ndetse n'utuntu, barya ibyo badashaka kubera wowe, none ngo muratanye. Wikanze ayo mafaranga ngo uko umubona ntimukijyanye. Nibyo harya umuzana niko yari ari. Impamvu y'ibyo imbuto urazibona, n'ubu usanze umubyaje babiri yaba nka we. Ariko ubundi ubwo uribuka? Ibuka cyane mugishwa inama, ingo ni nyinshi zabasanze, murazubaka zirakomera, none urwanyu ngo. Ariko se wowe utanamukunze ntiwagirira n'abo wabyaye, kuba mutanye ukaba ugiye, ubwo uzagaruka ubabwira iki? Ibuka neza n'ibyo bibondo, muri kumwe muganira, bagusimbukira bagukorakora. Ariko uribuka iyo watahaga, bagusanganira bakubaza byinshi, mwishimanye, none ngo urabataye? Oya wigenda, nyabusa garuka utarashesha. Erega ubundi njye umuti ndawufite, musaba akanya umwicaze heza, ubivuge neza buhoro buhoro, aho asimbuka akayikorera, akarira cyane ukomeze utuze, ubivuge byose utaretse na kimwe. Ubundi upfukame ntacyo bitwaye, uzisabe rwose ndavuga imbabazi, uzazihabwa ndabyizeye, ariko ntugende uracyakenewe. Mana yanjye nsenga iteka, mbwira byinshi nako ni byose, unyumve cyane uyu munsi urusheho, ndakwinginze uru rugo urwubake.